kugaragaza ko ntacyuzi kugira ngo ukomeze wige. Ubwoko bwa gatatu bwa filozofi n'imitekerereze yakomotse kuri Socrate ni igitwa Stoicism. Iyi niyo mitekerereze ikomeye kandi yagize akamaro mu nyigisho zose abantu bakuye kuri Socrate. Stoicism ni imyumvire yigisha abantu ko umuntu urusha abandi bose bo ku isi ubwenge ari umuntu ushingira imibereho ye yose kubera ku isi cyangwa se kubibaho muri ubu buzima. Umuntu uri stoike cyangwa se ugendera kuri iyi myumvire atinya ikintu kimwe cyonyine muri ubu buzima: gutatira indangagaciro ze cyangwa se kunanirwa kwigenzura ubwe. Uyu muntu ntabwo agira ubwoba bwo kubabara, ntagira ubwoba bw'urupfu, ntagira ubwoba bw'ubukene, ntatinya ikintu icyo ari cyo cyose atagenzura. Ikintu cyonyine atinya ni ukwirekura, ni ukunanirwa kwifata. Dore uko abantu bagendera kuri stoicism batekereza: ntabwo ushobora kugenzura uko isi yizenguruka, ntushobora kugenzura uko isi izenguruka izuba, ntushobora kugena uko imvura igwa cyangwa se uko izuba riva, ntushobora kugenzura niba ubwato buri buruhame cyangwa se butaruhoma, ntushobora kugenzura niba hari bubeho impanuka ariyo mpamvu habaho ubwishingizi, ntushobora kugenzura abandi bantu. Ariko hari ikintu kimwe cyonyine ufite ubushobozi bwo kugenzura, ushobora gutegeka muri iyi si. Icyo kintu ni wowe ubwawe. Aba bemera ko umuntu wa mbere urusha abandi bose ubwenge kuri iyi si ari umuntu ushobora kugenzura umubiri we, umuntu umenya ibyo agomba gukora kandi akakira ibiva mu byo yakoze byose, atari uko atitaye ku bandi cyangwa se ku bindi, ahubwo kubera ko abandi cyangwa se ibindi bitari mu byo afite ubushobozi bwo kugenzura. Imwe mu mitekerereze y'abantu bari stoike cyangwa se bacengewe n'iyi mitekerereze irimo kuba wamubona yapfushije umuntu n'umubona arimo kurira, kubera ko urupfu ntabwo ruri mu byo agenzura, ariko amarangamutima ye atuma arira ashobora kuyagenzura, bityo akazirika kaba.